mana kuri mwese mutwumva hari channel ziri hano ushoze shuba abantu bashobora kuba bakuzi hari n'izindi batagusobanukiwe witwa nde utuye he urubatse nti wubatse amaze nange nitwa Ntakirutimana Jean Ntakirutimana Jean ntuye mu murenge wa Kinyi akagari akagari nakakagu umudugudu apo kora kora ko nyihimukira eh ni bukimukira ngo nyihimukira yego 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 hanyuma ndu umugabo ndubatse urubatse yego kigeretse kukindi ndi umunyamasengesho uteranira he mwitoro rya DPR umudugudu wa he wabatsinda paruwasi ni Gasave paruwasi Gasave umudugudu wabatsinda yego urakoze cyane muri aka kanya rero kira ugatoya tushaka kujya ngo dutangire ibiganiro neza abantu bose babyumve ndi umugabo ndubatse ndakijijwe urakijijwe kabiri ngira icyumba cyo cy'amanyamasengesho mu rugi wanjye cyo kuwa gatandatu cyemewe n'itoro rya DPR nta kibazo gihari toro rya DPR barakize none se abayobozi banjye ntibajya bahaza hari abajya bahaza uko impamvu mbivuga yego hari abantu bashinga ibyumba byo ku ruhande by'ubujura byo kwibiramo abantu iki cyumba nkubwira yego mbaye ngikora nta kitemewe najya hanze y'itorero ikindi n'amategeko ya leta agomba kuba bizi neza ko nuba ngo urabona hari ukuntu dusenga kuwa gatandatu nyine yego tukabwira abantu imana twabonye tukabwiza imana ukuri imana ukuri yego hanyuma uvuze ngo witwa Ntakirutimana Jean Ntakirutimana Jean yego ubwo ni Yohana yego cyangwa John cyangwa John bas urakoze cyane banzi ku izina rya John cyane yego yego Ntakirutimana Jean ni umuntu uvuze ko ufite umudamu wubatse yego uyu mudamu n'ugemeye n'amategeko cyangwa ni uyu mudamu ni umudamu ukishijwe mwiza Imana yampa wanyuze kora urumucyo cyangwa wataye wakoze ubukwe ku itariki ya 7 z'ukwa 10 ubukwe bwiza bw'umugisha eh hari umuntu ntungiye akaboko atirire badore sezerana mu yemeye n'amategeko yaba mu murenge yaba na paruwasi ndasezerana bya ni n'amategeko yego umurimo w'Imana uragenda uragenda ijana ku ijana nta kibazo cyari ijana ku ijana yego hanyuma mu itoro rya ADPR nta nshingano waba ufitemo sezi bo ntago bari bazima ariko bara nibikunda ko bazingirira abangira ikizere bazazima kuko hari abantu benshi n'undi bakuru uyu murimo w'Imana ariko Imana yashimye ko nange ba mu nshingano nazikora wazikora yego cyane ko wemewe gose niba nta mugayo kuriho mu itorero na sintenze cyakabiri itoro ndarikunda nsanga narikuriyemo yego eh utuyikagugu umurenge wa Kinyinya wa Kinyinya akare ka Gasabo ka Gasabo mu mujyi wa Kigali mu mujyi wa Kigali bas twagiye yego hanyuma muri zimpo mbuga nkoranyambaga yego cyangwa social media ndakumva cyane ukunda kuzikurikirana yego ndakuzumva hari ibintu bibamo urajye ubibona se njya mbibona nkabikurikirana rimwe na rimwe hari ibi biba bifite umumaro umuntu areba hari ibi biba bifite umumaro umuntu atitaho yego eh hari biba bifite umumaro umuntu yitaho ni kuvuze hari bidafite umumaro yego nibyo koko mu bifite umumaro byaba ari nk'ibiye bo urumva hari umuntu ushobora kuza kuyinkwaya mbo kurubuga nkuru nguru akaza yubaka igihugu abwira abantu igihugu ibintu bizima akaza avuga ati wenda ni umukozi w'Imana nsengerana ndakishijwe mu butumwa bwiza ndasenga hari n'ushobora kuza abadasenga bo ntabwo bashobora gukunda igihugu bo ndabo bagikunda birashoboka ariko umuntu ushobora kuza afite inyungu ze bwite ku giti cye ariko izo nyungu zijyanye no kwitira ngo ni umuntu w'Imana ahubwo yangisha abantu bamwe cyangwa se agusha abandi abo rero turabafite barazwe barahari harabuze se cyane cyane hari umugabo bita ngo nibishaka Theogene mubyihore icyo shaka hari abandi wabuzi uretse wari uvuzeho mbo nabo njya mbabona ariko bo sinkunde kumenya amazina yabo ariko umuntu nkunda kwitaho cyane niwe duturanye se niwe duturanye se yego hanyuma rero sasa uyu munsi wa none waba umaze igihe kingana iki muri social media nubwa kangahe uwinje muri pasta koro magazine mbere y'Imana ishobora byose nuko ejo bwo nagiye no kuri social media nkabivuga mfite n'agahinda abantu bakaza nk'abandi ramaho cyangwa bagasa nk'abo ngo cyane kwicuza oya ntago ndi kwicuza ibyo wavugiye ku oya ntago impamvu nkubwira ngo ntago ndi kwicuza ahubwo nuko naje mba ukuri kw'ibintu bo bagafite bafite nk'ukundi kuntu bafata ikinyoma ngo ndanga umuntu nge ntago nanga umuntu nta n'umuntu nanga jambo ry'Imana bavuga ngo ni mukundane mugire urukundo yego kandi uru rukundo rube honnete rube
ahantu hose ariko jyone yego ndakumva uvuze ngo hari abantu bamwe basa n'abanga bagira inyigisho zo kwanga igihugu cyane rwose bahanura ubuhanuzi bwo kwanga igihugu eh bupfuye ubundi gukunda igihugu niki ukunda igihugu abameza te wanga igihugu abameza gukunda igihugu rero tuvuga kuza kwikamera ugasenga ni byiza ukavuga uti nabonye amahere kwa meza ni byiza kuvuga ku bakozi b'Imana ni byiza ariko kuza kuri kamera ngo ndabonye nyabugo gije ku inkambi impunzi bahunga inzara ntago ukunda igihugu ahubwo uteye igihugu agahinda kuko abazumve ayo majwi yawe bari hanze none se ubona ke nitwe ntidufite impunzi z'abarundi ziba mu Rwanda dufite impunzi z'abakongomani ziba mu Rwanda none se nyabugo guhabana n'abandi impunzi z'abakongomani tandukanya kubanura ngo umuntu ngo yereswe inzara iteye mu gihugu abantu bari kumanuka bapakira bagiye wabo akavuga ngo ba guverineri nibitegure amamodoka ahoreza gutora abantu nyabugogo b'abanyarwanda b'abanyarwanda ko ari bo bagomba kwimpunza ngo ko ari impunzi inzara iteye mu gihugu iyi saha tuvugana uwabyumva ari hanze cyangwa n'umutegetsi runaka y'umuyobozi yakumva ko mu gihugu ntaharimo inzara akumva ko igihugu cyacitse umugongo dufite abantu n'abigize abavugizi ba leta atari abavugizi ahubwo ari abanzi b'igihugu leta ariko nawe uriyo nanjye niyo mpamvu nanjye mpagurutse kugira ngo ndwanye aba bantu ndwanye aba bantu mbabarira narabivuze abantu bane n'amabuye nta muntu njye ndi gusaba n'uyu n'umwe si byo ndi umuntu Imana yagiriye neza yahamaye umugore mwiza ijana ku ijana kandi mu mugore ucishijwe n'umuryango ucishijwe umugore wanjye ni ukwitwa mu itorero rya ADEPR ahantu John cyangwa Ja hari abantu bashobora kuba bakubona kuri social media bakavuga bati inzara yaguteye yakwishe nta nzara mfite uya mva nkubwire nta nzara ni mva nkubwire nkubwize ukuri koro nta nzara mfite cyane ko nje gusaba hano kuri kamera nago naza nsaba mvuga umuntu nturanye nawe nzi neza naza nsaba ngo mumfashe inzara iranyishe mumfashe nasohoye mu nzu odeshinja ya 90 abo bantu tuze tugasengana mu rugo iwanjye nta n'umwe ndabwira ngo namikire cy'ijana cyo gukodesha na buze ubwishyu ntunze umuryango w'abantu bane mu rugo iwanjye turarya satara nijoro turanywa amata tukarya byose amata ntago rero naje hano kugira ngo muri shisha kibono nawe urashisha ntago rero njyewe ndi umwe kuza guteka umutwe hano cyane ko ni ibintu umugore wanjye ataba abishakamo kuko umugore wanjye ni umugore ukijijwe azimana yubaha imana nanjye ndakijijwe ariko icyanteye kuza hano icyanteye kuza hano ahangaha ni ibintu bitatu nanze kubona amabandi yitwikira za kamera aho turahagera ntabwo turahagera ndifuza kumenya uyu munsi wa none John yego hari ikiganiro nabonye ku Musaraba TV reka tuwupromotinge tuwuvuge yego iki kiganiro cyakozwe n'umunyamakuru w'Imparuro TV witwa Kwizera Ale Pacifique iki kiganiro cyakozwe n'umunyamakuru witwa Spirie Wiriba TV iki kiganiro cyari kirimo Nepo w'Umusaraba TV ariyo cano ya Nibishaka Theogene akunda kuvugiraho ibintu byinshi afite bivuga ko afite mu mikabane none rero uyu munsi wa none John muri ribu mu bugenzi cyayo umuntu hageze baravuga ngo zamura akaboko k'iburyo urahire ko ibyo ugiye kuvuga ari ukuri nawe zamura akaboko k'iburyo ndi imbere y'Imana shobora oya zamuye ibumoso ndi imbere y'Imana shobora ibyo ngiye kuvuga ibyo ngiye kuvuga nemeye no kuba nabihanirwa n'amategeko ni ukuri kwiyamamagaye na nemeye guhanwa n'amategeko zamura ikiganza cy'iburyo dore ngiki uti gye ibyo ngiye kuvuga ni ukuri ibyo ngiye kuvuga ni ukuri imbere y'Imana n'amategeko abimbaje nabisubiye none se ubundi umusazi naraje nasinze okay urakoze cyane hanyuma rero twagize dutya tubona ikiganiro ku Musaraba TV yagize ati yabanje ashimira Theogene amusi aramukarabya amaze kubukarabya amusiga amavuta amaze kumusiga amavuta yamwambitse imyambaro yera mbese amugira marayika neza w'umucyo atari umwijima yego mbwira nago nagikurikije waba uzi Theogene ko ari marayika w'umucyo acukira aho rero oya wembwira uti nibyo cyangwa Theogene ntawe nzi oya Theogene nta mana agira buretse gatoya noneho rosa hari aho nshaka kujya abanyamakuru mwihangane noneho sasa ikintu cya mbere ndashaka kukubaza Theogene uvuze ko umuzi neza cyane icya mbere
yavuze ko cyamo buretse gacyangwa cyo mu ijambo umbwiye ngo ni umusaraba TV unimanuro TV yego aba batipe ni ibisambo none hongiye kukura kujya wivugisa aba tipe ni ibisambo ibisambo uburyo ari ibisambo ibisambo zico bisobanura tega amaski ndabisobanura nyine ubushize njewe abantu nabagenzemo muri byo bisamba ariko impano ntabyo irimo itonde kutarimo se aba tipe nabagiye buretse gake impamvu tuyizi nkinyi tega amatwi njewe nyine ubu bintu ndabizi neza ndayiguha amakuru yego uyu mugabo bitapas bajya gupanga umushinga wo kugira ngo bige kurya amafaranga y'abantu bitwaje Théogène Ngarwayijisho uyu mukino bare muri ararumi mpibereye nitanye nabo uranyumva neza yego Théogène nta maso y'igizarwara kubera iki ikimenye imenye ariko wajya uwavurwa yishishwe kajya kuri kamera wo kamera aramutse agiye kwa muganga se docteur ubyemererwa wa leta akamuha akemeza karwa iryo rishisho se kuryo bajya kuri kamera kwa ngo nibagufasha ngo ukeneye miliyoni zirenga eshanu zo kwivuza iryo ijisho ibiri bavuga ngo musabe muzahabwa mushake muzabona mukuru kare na gakino bapanze ko kurya aba diaspora nyarwo abanya diaspora amafaranga nabo mu gihugu kubera kira ira cyano imaze kuzamukizwa urumva neza izindi ntizizwi se hamwe n'umusaraba TV bitwikire ko kantu babikinye mpare waruhane nari mpibere none uri umufatanya cyaha tega amatwi aba batipe bashatse kunkiza mu gakino yego nge mbona ntashobora kubeshya abanyarwanda ko bivugwa ko abasabye ikiganiro bakikwima ukagira nibyo nkubwira nyine ngo usobanure neza yagenze gute kugira ngo babipanga ku gakino nibihe biganiro bya akazamuka Théogène yego ariko babona ntago biri kwinjiza amafaranga yego arangije uri ya pasi wagiye kumwizarira mu rugo mu modoka ye pasi w'Imanuro TV w'Imanuro TV ni wagiye kuzana Théogène yego amaze kumuzana nibyo urumva baje mu modoka ibintu byose bari kubivuga bageze muri ararume nanjye mpahagaze ndi kumwe nabo yego amanya azahagarembera avuga ko ambe mubeshyira njyewe naramubwiye ariko bemera yuko mwari muri kumwe bamaze kuvuga ibyo byose bamaze kugambana ndamubwiye ariko wa makiganiro nkanyomoza bino bintu arambwiye ati nzaguhamagara pass ubwe arakikwima arakinyima kugira ngo utanyomoze yes bwa kabiri ndamubwiye washoka ko twabona na Théo ya ati nzakubwira yego niko kubona bintu mbonye bindenze n'umutwe wanjye nemera kujya ku yindi cano ntangazo kuri kwababarara yego ntabwo ari birara ntabwo arabarara barambaye ntabwo arabarara nago ntago rwo ngo wenda hari ikintu umuntu ashaka kuvuga ikintu bakacyumva nabi ariko aka gakino bagakina bagakinye ari bo ari abantu batatu umusaraba TV ubwo ni Nepo Nepo Théogène n'uriya mutipe wo kumanura pass ari nabwo Théoneste yavugaga ngo ijambo yatangaje bwa mbere Théoneste ni uwuhe ubwo niyo ibishaka ngo yuri imodoka za gisirikare aho narahumvise ngavuye mu ruhengeri ngo zitwaye ibintu nimaze zitwaye ngo biturusu ngo zipakiye ngo biturusu nyuma nimba simbizi ubwo azasobanura neza ngo zitinze afane mubaraka afane n'ibyo byivugiye we yavuze mubaraka arabesha karana kwiko kugira ngo abantu bakurikirana cano zabo batanga n'amafaranga ntago yigize yuri iyo modoka arabesha arangije shyira ngo ntago abasirikare bigeze bambona ngo ukimenye imenye ngo navuge ngo ngeze nyabugogo ngo nibwo ngo babonye ngo mparamutse ngo ndataha none se yari umuyaga ahubwo se yari marine se bigaragaza ko ku buryo se wakuri imodoka ya gisirikare irinze umujenerali abasikoti ntibakubone ntabwo mbizi birashoboka ko umwuka wera umukoreramo tujya twumva ko nta mwuka waragira none se afite iki umwuka wera ntimukajya musebya kandi yitwa umuhanuzi nta mwuka wera agira si umuhanuzi umwuka wera ntagakorera muri Théoneste niyibishaka yaba akorera muri ibi bintu impamvu aba banyamakuru kuko ari Nepo turaziranye Nepo azani wanjye yarahaje bo baramupromotinga bakandikaho ngo umuhanuzi w'Imana Théogène kubera ko Théogène afite izindi mbaraga zikorana nawe zikuzimu tutazi yigaruriye imitima y'abantu arabese ikoroka ariko mu by'ukuri mpagaze n'amaguru abiri nta mana n'ibishaka Théogène itagira cyakora agira akanwa kabi kazamuta ku nzira kuko bacu umugani ngo nyinshi y'imiki batanga umuruzi gupfa umva nkubwira ijambo Imana yabwiye Aburahamu yego Imana yabwiye Aburahamu mu itangiriro 12 yaramubwiye ngo nzaguha umugisha uzaba umugisha ukuvuma zamuvuma uguhesha umugisha nzamuhesha umugisha none se niba umuhe mu cyaka kuvuma akarwa kabi nyine ibyo yabihawe nande ko Aburahamu yari umukozi w'Imana undi umuhamya ko ari umukozi w'Imana gusa se wabwirwa n'iki niba atari uwimana umugabo yaba aramuciye kandi Yesu yaravuze ngo igihambiriwe soma muri Yohana muri Matayo 16:16 igihambiriwe mu isi no mu ijuru kiba kigize gute
nyine uhasoma uhumva ko hatubwiye ndafite bibira aho ngaho oya ndahazi niko ariko ngico nzahambira mwisi no mwijuruza abangihambire kizaba gihambire icyo mambuye mwisi no mwijuruza yazihambu bo agiye barekamaze ntanga itangazo mbaze ntanga itangazo kuri Nepo Musaraba TV amenyere ngo gukubita strike abantu yayikubise Baraka TV ejo bundi ni yibesha ye ubwange ifite iziwe zigeze muri zingahe aba chanofos aba batepe kuri ari micyo bita katiusha za strike tega matwe nkubwire tega matwe nkubwire ahubwo bishobotse njewe ndi nkurwego rw'ubugenza cyaha natumiza Musaraba TV mwabo bundi bishobotse Musaraba TV bawukuraho bawukuraho bakawusiba kuko ni cyane ndi kwangisha abanyarwanda igihugu ni cyane tone se tajya kajya guhanura ibintu byo kwa Yesayi naye ni cyane ugize hanura ko Yesayi agiye guta igihugu ahunga naye ni cyane yavugize vuga ko Yesayi n'abana be amashereka ngo yaravuze ngo abana bazenka basereka yavuze ngo Yesayi ngo agiye gutoroka igihugu yego ngo yabonye Imana imwereka ngo agiye gutoroka muri Brezil gasahura n'umutungo gasahura umutungo ibyo ni kwangisha abantu igihugu ni kwangisha rimwe arangisha pastor ni torero ryacu kugira ngo abakristo bamwe ngo yawe tumwange akikwikira abara pastor batavuga rumwe na Yesayi bakagenda bagahanura ibintu bashyushya igihugu ibi ni ibintu byo gushyushya igihugu no gushyushya abanyabwenge hanyuma rararangije uyu mugabo nta mwuka y'Imana ajya kuko mwuka y'Imana ntago aba ikiganda uyu nguyu yabaye ikiganda uyu munsi wa none Jean yego uri umukristo wo mu itoro rya ADPR cyane rwose yego nibishaka Theogene yakuvuzeho ibintu bibiri cyangwa bitatu yego gira gutya intoki eshatu dore ngizi gira gutya eshatu dore ngizi abantu bazirebe ngizi icyambere yavuze yuko mwasenganye koko ahantu mu gishanga cy'abatsinda icyo n'icyo yabyemeye ku Musaraba TV yego abibazwa na Pasi Imparuro TV yego icya kabiri yego yavuze yuko ari warashatse umugore murabyarana hanyuma uyu mugore ngo mubyaranye umwana mutandukana kuroze ngo akuzinze nibishaka ngo niwe wakuzingure mu gishanga cy'abatsinda yego none uremera ko wasenganye nandi bishaka ko mu gishanga kabaza nyuma z'iki kintu cy'ambere nta mugore nashatse waba warabyaye se tega amatwi wumve nta mugore nashatse yego icya kabiri niyo bishaka uyu nguyu tujya gusengana ndabirambiwe yego yaramaze iminsi yayangisha abantu igihugu tega amatwi ariko mbirimo neza yego ninjye wagenda mwiyegerera aho ngaho mu gishanga yego abwira abantu ngo nimuzikingize covid yego ngo zirashije ngo zirimo ibintu bibi urashaka kuvuga ko badafite ikarita yako yo kwita twamenyaniye muri covid niyi bishaka yego niho twamenyaniye muri covid ndamugandira namambwira ngo ni ibintu byo kwangisha abantu ngo nibikingize covid ufite ikibazo wowe uzafunga utazahantu biturutse ibyo ari yabikuyeho ubwo kubera iki abantu bose baramaze kuvuga ngo ngo covid ngo inkinje ngo zirimo ibibazo ngo nibikingiza ibiki n'ibiki ndamugani we Theogene ibyo bintu bireke bivemo wigisha abantu ubutumwa bwiza icyo ni cyambere yego icya kabiri njewe njya gukora ubukwe yego njewe nibishaka twahuriye mu muhanda niwe maze gura ari kigeragezo maze kwishyura umuntu 1800 1800 nciriwe mu ikofi yego ndabwani ko mfite ubukwe nzakora kuri zindi z'ukwa 10 nimba ko kuri umukozi w'Imana byukuri fasha dusenge arambwira ngo uti wowe ni umugore wamushyize mu murenge genda ufate umugore umutere umujyane mu rugo by'ubukubireke niba waragiye gusezerana mu murenge yego fata umugore umubwira ze aze mwishingire kwishingire ibyo kujya mu rusengero mu bireke ndabwani rero kora ko ufite skande zo guta abagore zo gusamana n'abagore benshi wowe ntabwo ugiye wowe umuka nkurimo ndabwani toka shatani mvi inyuma komeza urugendo uri ubukwe uyu mugabo ukuntu ari umugome afite akanwa kabi yego afite imbaraga mbi zo wabo za nyabingi ahubwo ari ufite imyuka mibi yo kugenda akaroga abana b'Imana yishushanya mu ishusho ry'ishusho yo kwera ariko nta kwera afite nka ya magambo bafite ishusho yo kwera ariko bakana imbaraga zabo yego uyu muntu akora umwuka wa satanike ni shitani iri kugenda itambagira ku isi abantu bayimenye ikindi cya kabiri gifatika uzacunge amagambo yose mabi avugirwa ku Musaraba TV none se Jani Jean bibiri tubwira ko hari misaraba ingahe nimbangarita itatu hari umusaraba wa Yesu yabambwe yego haba n'indi misaraba bibiri y'ibisambo bibiri Theogene ari ku wa gatatu igisambo kimwe ni ku wa gatatu ni wikirwa uvuga
ni wa gatatu igisambo kimwe kiravuga kiti ko twe tuzira ibyaha twakoze uyu akaba ari umwana w'Imana ati yakoze ubu we arazira iki yego kibwira Yesu ati ndakwinginze turabana mu bwami bw'Imana niba bishoboka nyakire mu bwami bwa Yesu aramubwira ngo ndakubwiza ukuri yuko uyu munsi turi bwane muri paradizo y'Imana noneho ikindi kiravuga ngo niba uri umwana w'Imana ikize natwe dukize muri iyo misara bitatu toje ni abari mu buhu ari mu wa gatatu wavuze ngo niba uri umwana w'Imana ikize ko nicyo gisambo gikuru ahubwo bakijyane ku musaraba ari cyo gikizwe oya uraseka mu bintu bikomeye ariko umva we uraseka mu bintu bikomeye umva uyu munsi wa none Toje ni yagarutse avuga yuko wena ne pombu saraba TV ari bo bagufashije kugira ngo ubukwe bwa bugende neza uravugisha ukuri nze kiganiro kiri ku musaraba reka nkwereke ikintu kimwe twanze gupraying amajwi ntabwo tubishaka reka nkwereke ikintu kimwe aba batipe nabarara mu rwego rwo hejuru kuko na nepo yaciwe mu itorero rya batsinda baramutenze kwigabura nepo si umukristo mu itorero rya DP ya baramuhagaritse nimba ndi kubesha pasteri wacu arahari nasanga bataramuhagaritse ku mutse wo kwigabura biheruka gukora banza wumve iryo bendera buretse cyeri iryo bendera yemba rimwe nari imidirimbo yo kumusaraba kugira ngo abantu bamenye umusaraba tuvuga iryo bendera ryo kumusaraba aririmba umusaraba utaramukijije umusaraba wo kwese umusaraba aririmba umutsi umwe yigize kujyana uriya mugabo nibishaka wigize kujya gusangana n'abantu n'abamama hano gusenga ngo bahageze afata umupira w'umwana we ufite ubana n'ubumuga umwana wande wa nibishaka tuje uwo mwana bahehe abana na nyina nyine za gasanzwe yo ngiyuteka munawe mugezeho neneho ngafata umusaraba akora igiti aterana uwo musaraba ari n'umwana nibishaka awufite n'umwana umupira w'umwana mu bitugu ahita agenda akora ikintu cy'umusaraba agenda wikoreye uwo niwo musaraba rero bashyize ku musaraba TV uwo niwe ikuzimu ntabwo ari umusaraba w'abana b'Imana ngwiki noneho rero sasa nibishaka akomeza agira ati ariko se ubu ndabisubiramo nk'uko agira imana bisubiramo avuga nyine ariko se ko babivuze ndabona kubivuga yavuze ngo uyu munsi wa none ufitanye amakimbirane n'umushumba w'itorero rya ADPR batsinda ngo kubera yuko ngo ugende umusebya ko aguteretera umugore ngashaka kuza kurongora umugore ayo magambo yaba ari ukuri cyangwa se ahubwo turamurega yabivuze fatanyije n'umushumba wa batsinda namurega dore ikintu cyabayeho ngiye nsobanura ibintu neza nivuga ngo hari igihe bavuze ko bayafite njyewe naje hano kuri YouTube nje kuvuga iby'abari abagabo neneho umushumba yabonye ibyo navuze we ntago yigize abyitaho ngo abyumve yahise amamagara n'uburakari bwinshi amagara n'uburakari bwinshi abwira n'abarantunganya nanjye mu majwi ndi afite nanjye yohereje ndavuga rero ntago ari kugomba gubuka ngo yohereje batoje yes niyo mpamvu yavuga ngo afite amajwi nayanjye n'ibyanjye byo twavuganye urumva neza umushumba yego mwavuganye se umubwira yuko yaguciye inyuma cyane ndamubwira ni umushumba rero ibintu ndi kuvuga ntabwo ari ibintu bibi nimba bafashe ifoto yanjye n'iyawe niyo umushumba niyo umuvugizi nta kosa ririmo ahubwo genzura icyo navuze wumve ko cyari kibi nanone umva ari kibi ubone ujye wavuga ko wenda narengereye urashaka kuvuga ko bakubekereye yes turangije shararambwira ati rero ibi bintu nimba bavuze ku mushumba ntabwo ari byo ntabwo ari byo ngira umudamu ukunda imana cyane we yifatira telefone umudamu wanjye ahamagara umushumba amuhamagaye ntiyafata telefone bwari bwije nsobanura aka kantu neza ahamuhamagariye umushumba abibonye ikosa umushumba yankoreye ni rimwe ni uko yamuhamagaye umugore akamwibwira yamara kumwibwira ntatega amatwi ngo vete wenda nari gukeneye mbwira icyo washakaga kumbwira noneho njyewe ndarushye ndaryamye noneho uje uzansange n'umugabo wawe muri biro tugire ibyo tuvuganaho umushumba akankorera ikosa ryo kumuhamagara saa tanu akamubwira amagambo atari meza mu magambo yamubwira ngo ninkomeza kujya kuri YouTube azantenga indi umushumba abwira umudamu yego ni naho ibyo nabyutse nababaye cyane njya save njya mfata pasiteri binyonyo nsobanura aho hantu babyumve neza kuri paruwasi bayeho ubushize afashe umushumba yabateranya
aramuharabika afata ko ari inkuru arayihanurira afata ko ari sazano narimbagamo yaravuze ngo umushumba batsindagirira abantu babi ingo ibintu bibaba aravuga ngo bagiye gupfamo abantu babiri ngo no muri korale nta bihari nukubeshya nicyokere ba yakoze kugira ngo atereze yangisha abantu bibatsinda ayabateranye nawe no agari umugabo mwiza pe ijana ku ijana inde ayabateranye numushumba tegamatwe none ibyo simbishaka Claude tegamatwe nabivuga ko nabisubiramo oya oya numushumba tegamatwe numushumba ushobora gukoresha amaranga mutima cyangwa se agakoresha none se yakubwiye kazagutenga nukomeza kujya kuri YouTube none uvuze ko atari umuntu mwiza kuri YouTube tegamatwe ngusobanure nyine wajya banza tega ikiganira amatwi yumve ibyo turi kuvuga yumve ko nimba ari umuryango birimo sabe imbabaza ko kandi uvuze ngo si umuntu mwiza oya nta kibazo wenda nimutse imana imbabare kwenda muvuze ko atari umuntu mwiza n'ukuri kandi imana pe imana imbabarire n'umushumba wanje ucumbye ntago nakagombye wenda kuvuga gusa ariko rero nabwo yanyira imbuto nziza impamvu nkubwira ibi bintu uzagende mu biganire impamvu nko yese hari byinshi umushumba yankoreye koro impamvu nkubwira ibi bintu nge nkora ubukwe kuri zirindwi z'ukwa 10 natumiye korale mpamya ko hagati y'umushumba na perezida wa korale okay byarangiye tubyihorere nange tubireke ariko umushumba byihorere yego ariko icyo twashaka kumenya yego Theogene yavuze yuko we n'umushumba mufitanye ibibazo nta kibazo ufitanye na yabateranye na kimwe okay ntacyo sawa ntacyo rwose uyu munsi wa none yego Theogene agaragaza yuko wowe wazinzwe yagusenye imbaraga z'Imana zimurimo zirakuzingura ari wakuzinguye mu gishanga cy'abatsinda utangira gusengana na Theogene wamwizeye ute wamubonaga tega amatoro ngo sobanura uhana wamwizeye ute wakoranye nawe jewe nago nasengana na Theogene ahubwo jewe najyaga baga bari nko groupe y'abantu nk'ijana iyo nkagenda nkajya kwabo nkatega amatwi ngo ibyo ari kubwira abantu nta na rimwe nigeze nterana kwa Theogene muri groupe abantu babyumve neza hari igihe yigeze gufata umuriro yazanye umuriro muri ndabirambiwe amaze kuzana abwira abantu ngo nibaza ngo bacane ari guterekera abazimu baracanye hari abantu babihamya barahari ndacanye umuriro muri ndabirambiye mu butayu ubwo ni hari hagati ya gihe kanda hari hepfo y'abatsinda hepfo uvuye ku Kinyamerika ubwo ni hagati ya giheka n'abatsinda no hakurya n'abatsinda no hakurya kuri gisozi niho yego niho yacanye uwo muriro imana irambwira ngo uyu ni umudayimoni ari guterekera abantu ari gutongera imyuka mibi yego irambwira ngo simwegere kuva uwo munsi mbona uwo muriro ubaye mu butayu yego nahise nshikana n'uwo mugabo no kongera kujya kuri groupe narahacitse ko bivuga ko yakubohoye wari uboshye ntago yigeze nsengera n'umunsi n'umwe ni ukuri ndi imbere y'Imana ishoboye byose wambwe ngo njya kuvuga ngo manika ukuboko ni ukuri ko Imana ngo ijoro ntigeze nsengera n'umunsi n'umwe nawe warabitse n'abantu bazi ahantu n'abazi uburyo nsengamo bazi ko njyanza nsenga njyenyine ntago tujye tugira abantu dusengana ahubwo ziriya mbaraga z'abadayimoni z'abarangitone zitafite niza ari kwitwikira kuri kamera y'abantu z'abantu akagenda akasikoroka abantu akitwikira umusaraba TV akitwikira Imanuro TV kuko bose ari ibisamo ajya gutangaza ngo agiye gufungwa iyo ngo aragera amubwira ati ko mfite ibibazo iribwira ikaba yamamagaye nk'umukozi w'Imana afashe gusenga niyo ngo asanze cyangwa ni Theogene wasanze iyo ngo kuri iyo ngo TV ni urabafunze niwo wagiye kumushaka yongwe yego yongwe noneho Theogene amaze kumva ako kantu ahita yirukanka ajya muri social media aravuga ngo ibisambo byafashwe kuvuga ngo yamusabye ngo bose barasenganaga yego amusaba ko yamufasha gusenga ahubwo mugihe atamusenge ajya kumuteza abantu ngo bagiye gufunga ngo yongwe ngo agiye gufunga ngo abonye imana imwereka ko yongwe agiye gufunga none se ngo imana imwanitse yego ibyo turabizi igihe yongwe twaranaganiriye akiri muri ribu ya Kimihurura ambwira yuko ahubwo ngo Theogene yasabye amafaranga yongwe kwishyura inzu nyine yongwe ngamubwira yuko afite ibibazo byatuma anafungwa isaha n'isaha ashobora kumva yanafungwa kuko nawe yabyumva ahita agenda arabihanura ngo agiye gufungwa okay hanyuma rero sasa tusubire inyuma gatoya yego wabise ibisambo none watanga ingero imwe ebyiri eshatu zigaragaza uburyo ari ese basa n'ibisambo cyangwa n'umwe muri bo w'igisambo dore ukuntu bigenda aba bagabo ari impanuro ifite kamera ari umusaraba ufite kamera noneho bafashe ibandi rikuru rizi gucengera rifite amagambo aryoheye amatwi y'abantu riraza ryitwikira umusaraba ryitwikirana n'impanuro niriba TV ariko nta mana afite urugero rwa mbere ni umudamu yibye intebe
amubwiye ngo naze umudamu yagize ate ni umudamu yibye intebe inde wazibye niyo bishaka toneze ite azima umudamu amubwira ngo naza nituronga musengere ngo umugabo agaruke babane mu rugo na televiziyo aramubwira ngo sa niturira na miliyoni ngo uwo mudama ituro ringana na miliyoni arihe nibishaka yego nga musengere umudama aravuga ati ntago mbifite miro ntago nayibona ariko mfite agaciro gahwanye n'ibintu byavamo miliyoni ukuri kw'Imana intebe bazikore ku manywa y'ihangu urongera umanika ikiganza cy'iburyo bazikore ku manywa y'ihangu uwo mudama uramuzi uwo mudama ni umukongomani ariko nshatse kugera aha ibatsira muri batsinda urakoze cyane dukomeze hanyuma buretse gake yego uyu ni ibishaka tonesiti Theogene numugabo ugira amanyanga ariko akaza yishushanya ku mana akarera gakubita hasi ibirenge nta kintu yigeze hano na kimwe kigeze kibaho urugero arutse kubwira umuntu biteza kera ngazamanuka kimisagara yasaze uyu muntu yarasaze ntabwo yasaze nubango afite icyokere cyo guhanura nanjye yavuze ku rugo rwanjye rusenyutse kw'abana ngo b'umugore nk'aho abana b'umugore umugore ari ubyara wenyine igihe ntabyara none se rwarasenyutse ahubwo icyo kintu wakomye no kukimurega azana amaca kuri mu rugo rwawe kubera njye nzajya nkimuregera kuri kamera buri gihe nkimwibutse hanyuma yajya byumva ibyambwiye hanyuma uyu mugabo yavuze ko Jesus agiye gupfa mu kwezi kumwe n'abana none se yarapfuye ayamutenye ati mwitabaho kuva mu 500 na Jesus yarabivuze ati nyatsi Jesus yarasaze ejo ni bare bamusoye mu nzu urumva neza rero turi kubwira abantu ububi bw'uyu mugabo ntago turi kumusebya ntacyo dupfa nawe yego kuko uyu mugabo agira ubugome nk'ubwa shitani nk'ubwa inzoka iryana oya impamvu nkubwira oya ntabwo ari ubwa inzoka iryana yapfuye yashatse umudamu umwana w'umukobwa ukiri muto amushuka tutagaje kumukaba deliverance yego amugeza mu rugo amutunga nk'umugore umudamu amaze kumutera inda igihe abonye ko umudamu urugo rumaze kumunanira kuko yaramucaga n'ubundi ingeso yari yamaze kumunanira umwana asubira iwabo umwana w'irwamagana twigeze kubona n'undi wibatsinda arahari batsinda n'undi w'irwamagana tuzi urumva arangije umwana igihe cyo kubyara kigeze baramuhamagara ngo naze umugore yabyaye ageze kwa muganga agira n'ibyago umwana arahagwa nibishaka niyo ahingutse ngashingura umwana byibura ukuri kuzima ntibahari se ababyeyi babo ntibahari se nyina ntahari w'umukobwa ntahari tuza n'abantu bamuhamya bamye ibi bintu uyu munsi wa none yego hari icyo bita kuvuga ikintu ufitiye ibimenyetso none se nanyira ubwite ntahari nibishaka yemeye ko muziranye rwose ko mwasenganye ko wanazinzwe akakuzingura ntabwo yigeze nzingura icyo cy'umukimenye nta mbaraga zo kuzingura agira uri agira imbaraga za satanike zikora muri we ubwo izo mbaraga za satanike nizo zakuzinguye zinzingura se yigeze nsengera andusha amavuta kweri hakoze andusha amavuta aratengera muri urwe gikotoro buriya n'igikotoro nagira n'igikotoro nagira uragira aya mavuta bita fidanjari abamena hasi y'umwanda niyo mavuta agira ntabwo umuzi nk'umuhanuzi nawe nzi kuva namumenya ntigeze hanura ibintu ngo bisohore kuva yacana umuriro asa ntabwo abizi yacanye umuriro mu gishanga cy'abatsinzi kumugaragara izo bari bari guterekeye ababwira ngo iki yikoreye urunturu rw'urukote ntabwo namwegereye yari yikoreye urukote afite urunturu rw'urukote ameze nk'umupfumu rw'urukara urukote rurerure ariko na Mose yari yambaye ikote ariko Mose watandukanyije na Mose ugatandukanya n'ibande mbona ntoro sasa baratse gusebya umukozi w'imana uyu munsi wa none twamubonye azeho witwa ngo mama haleluya avuga ko ngo ari umurozi kazi avuga yuko ngo yazimutse mu gitondo ahantu mwasengeraga mu gishanga cy'abatsinda ngo asanga mama haleluya arimo arapfundapfundika ibyatsi ngo arimo arazinga undi mudamu mugenzi we ngo ntazapfa byaye hanyuma nibishaka ngaca inkoni ngakubita uwo mudamu ibyo bintu waba ubizi waba warabibonye njyewe urumva ko kuriya mugabo afite imbaraga z'abasezerano yaramukubise ntiyamukubise nimba arabyemere ko yamukubise ubwo yaramukubise ahubwo njyewe nasaba ko uriya mudamu ajya gutanga ikirego muri RIB yamukubita iki kabiri mama rero ndamuzi umuzi ute ni umudamu ukunda gusenga nziranye nawe namenye nawe mu butayu cyane ko njya gukora n'ubukwe twajyanye gusenga we arabizi nawe imana nkorera ntabwo ndi kubeshya aratsegera n'ibintu byamanuwe byarabaye kugeza nubwo nabwiye ni rero ujye wuzuza no mu rugo udusengere ageza no mu rugo iwacu agasenga ntabwo uri umuzi ari umurozi
ntago umuzi ari umuteka mutwe nka Tonesite niyo uyo mudamu kimenyimenye niyo wamubwira ngo ngwino unsengera rwa amafaranga ashobora kutakwemerera akavuga ati ntago mbyemeye akakwangira kandi uyo mudamu kugira ngo uzapfe kumuha gutumwira ngo ntaza gusengera biba byagusabye amasengesho icyo cyose cyo ni muzi ni umunyamwuka ni umunyamasengesho ni umudiyakoni ku itorero ryabo ahubwo ni barate atura muri za batari ko ntago nzahanata yego upfa kumuzi ahubwo ni barakwisi uyu mumama akaba byemereye uyu mumama azancaka nzamwereka inzira azaca amatanga ikirego hanyuma karyozwe uburyo yakubitse umuntu mu butayu nimba afite ububasha bwo kwita umuntu iyo mana ikubita umuntu ibaho bivuga ngo ni ikirara ni ikigande nimba arakwisi uyu mubyeyi azavuga ikintu yamukubitiye hanyuma ikindi nakubaza turacyakubaza hari ibintu nka bitatu bisiga cyangwa bine mbaza ugira ikibazo uyu nibishaka Theogene yego ndakumva yagize atya aravuga ati nyabugogo agiye kuba inkambi y'impunzi ngeze uri komoza ariko gena ntiyacecetse yego ati nyabugogo agiye kuba impanga inkambi y'impunzi Kigali yose igiye kwicwa n'inzara yego ku buryo abantu bazagenda bikoreye amaboko ku mitwe nibagira nyabugogo babure n'ubuhungi babure n'imodoka zibajyane iyo bagiye iyo bahungira bapfire uyu munsi wa none yabivuze ibyo yabivuze kiro kibira gitangiye kugura amafaranga 600,700 yego abona kibiciro byazamutse by'ibirayi ubwo ni ukuvuga ngo za Ruhengeri Musanze hari no mu zuba reka na burengera zuba imbuto icyo gihe hari akazuba imvura itari mwiragwa ariko ubu ibirayi byaramanutse uyu munsi wa none uyu muntu kwashobora kuba ntashobora kuba hanura avuga ibintu biriho cyangwa afitiye amakuru yarangiza akabyita ubuhanuzi tega amatwi nababwiye ngo uyu mugabo n'agatwika ndabagana uyu mugabo ni ukugira ngo ahitinga ariko ari guhitinga mu bintu by'amafuti njyewe nk'ubugenzacyaha nk'urwego rurebera abanyarwanda mu nyungu z'abanyarwanda si mu nyungu zanjye bwite yakagombye kunyomozwa yakagombye gukurikiranwa kuri kiriya cyaha cyo kwangisha abanyarwanda igihugu gusebya igihugu ariko duhe nk'ibintu bitatu yaba yaravuze cyane urugero rwa mbere izi nkambi yavuze nyabugogo z'impunzi ko inzara igiye gutera abantu bazahunga ba guverineri bakazana amamodoka agatwara abantu isaha ntabwo ibintu byabaye kabiri esanse yaguraga 800,000 igihumbi magana atatu na 39 gatatu icyo cy'ibishyimbo bihanura icyo gihe cyaguraga icyabiri ariko kiri kuri 800,900 kane ubu ngubu tuvugana ibirayi biri kuri mafaranga 350,400 yabikoze mu nyungu zo kugira ngo yangishe abantu igihugu ko igihugu kigiye gutera intambara kigiye kuzamo inzara agerekanisha ko n'ubuyobozi budashoboye ntabwo yabikoze mu nyungu zo z'ubuhanuzi kankunganiye hari ibindi bibiri wibagiwe gatanu nanjye noneho nanjye gufashe gatanu kuba arimo arasaba abantu ngo bamukodesheze inzu y'200,000 hanyuma ngo yabuze uko asubiza mesaje zabo kuri telefone ngo kandi ngo bashobora kuza barwaye aho turahagera havuga nyine ko ndasaba mbonetse gake ndasaba inzego z'ubugenzacyaha zikunda iki gihugu cy'u Rwanda perezida abahaye ubudahangarwa bububasha abaha buri kimwe cyose abaha imodoka arabahemba kandi babereyeho kurwanya ikibi yaravuze ngo ubundi hari soroga twari dufite y'igihugu ivuga ngo ibitagenda nzabivuga aho u Rwanda rugeze ibitagenda uzagira ute nzabivuga kuko u Rwanda aho rugeze ni heza urumva neza subiramo iyo muri yose rugisoze twumve ibitagenda nzabivuga iyo ni soroga ya hehe y'u Rwanda yego kuko u Rwanda rugeze ni heza rero kirajya hanura biriya bintu n'uwari ufite kubaka inzu yarabiretse hari umugabo uherutse yitwa Magashi Joseph yego aherutse kutubwira ko hari umuntu w'umudiaspora w'umunyamerika yego waje kubaka inzu ya etaje i Nyamata yego ngo akubitana na Theogene amubwira ngo namusengere ngo amubwire ko umushinga w'inzu uzatera imbere yego warangije ngo amubwira ngo ngo nayajyane ngo nareke kwangiza amafaranga ye ngo kuko mu Rwanda agiye kuba intambara ibyo akunda kubibwira abantu reka ku izina ry'Imana namamagaye njya kumubuza ibi bintu mpagaze n'amaguru abiri ndabirambe hariya yaravuze ngo nimuhunge ngo ibinyomoro bigiye kujya bimanuka ngo imvura igiye kugwa
ngimvura giye kugwa inyomorwa bivuze iki ubwo na maraso ngimvura giye kugwa ngo ibiti bigiye kurimbuka ngabwa yavugaga amazo nimba atarabiharure muri ndabirambiwe ndamuganisha toje ni ibintu uri guhanura ukangisha abantu igihugu arangwa ngo ngiye nakintu ninya nibi bintu ushaka bizagukora aravuze ko umurenge bakinya banamwirukanye aho hantu yanabivuze nibwo nibwo ngiye nagiye nshaka umuyaga nshobora bikorwa wakinyinyi ndabwo ni hano umugabo itaniyo niyo bishaka tojene ariko yanyisha abanyarwanda igihugu mukuru umuntu yindegera hari icyo gihe icyo niwe wabwiye umunyamabanga icyo tega matwi icyo gihe ni gihe ni gihe ni gihe ni gihe uretse gake ni gihe u Rwanda na nuza na Uganda bitaribanye neza urumva neza bavuga ngo hagiye kuba intambara bahwihwisa intambara abyurira akajya abesha abantu nibishaka nibishaka Theogene icya kabiri uyu mugabo kuna ari umugome yanga igihugu atanagikunda araza akaza kuri kamera akagaragaza ko akunda igihugu ariko ntago agikunda agikunda gute wa ukunda igihugu ubundi message nk'izo z'igihugu kugenda ukazitanga kubazishinzwe ujya kuri kamera kamera yagufasha iki koro imana ikunumyeho n'ugusenya kamera irasenya imana ikunumye kuri perezida wa republika naza kuri kamera cyangwa najya hariya ahakorera abantu rero banyakubaho imana yumye ku gihugu mumfashe nimba bishoboka mbahe message muyingereze ko mugomba kwigezaho ntago naza kuri social media imana itumye kuri za itonesite ntago kuri dofotere n'agahayobewe yagenda dofotere ni umushumba wa DPR yego ni hakorera kandi kujyaho biroroshye yakabonye kugenda agasaba order akavuga ati muvugize mvukuna imana imbwiye ntago waza kuri social media ngo wagishe umuntu igihugu n'abanyarwanda ni umutekamutwe n'ikirato ndasaba inzego za leta uyu muntu bamudushyikiririze RIB imukuri cyane hiterabwoba iri ni iterabwoba ryo buhanuzi iterabwoba n'ibikangisho n'ibikangisho no gutangaza ibihuha no gutangaza ibihuha nk'ubu ngubu iki kintu yavuze ko ndi umusirikare nawe umudemobe afite ibihamya buretse gake afite ibihamya abizise ko yavuze ngo uri umudemobe aho rero niwe nshaka guhagararira n'uyu mugabo mu kibike akabazo k'amatsiko wimbaza oya umva se zamura agatoki kamwe gutya dore waba warabayeho umusirikare wa leta y'u Rwanda cyangwa ntiwabaye tega amatwi tega amatwi wewe yavuze ko ndi umudemobe arambwira aho twaganiriye kugira ngo ambye ko uri umudemobe arambwira n'uwande distance wa promotinze uwo ari we arambwira naho yabikuye nimba adakatangaza amakuru nimba koko batanga avuga ngo atangaza amakuru y'ukuri niho bizagaragarira ntabwo wabayeho umusirikare wowe urambaza iki wowe ko yavuze ko ni umudemobe wabyanze nk'uko biri njye ukoraho bizagaragarira ahubwo abantu bagiye kujya bakubona nk'umudemobe ni butari we rero tega amatwi we nshaya uri mu iperereza se kugira ngo umunekere ibyo aricyo reka yinyuranemo reka yinyuranemo ndabariza abo twumvise kimwe njyewe uyu mugabo Theogene afite amanyanga menshi kuri izi YouTube bivuga ngo bafitugize n'umuvugizi uwakumva ikiganiro ari umutegetsi cyangwa ari umuyobozi yafunga urubuga rwitwa rwa YouTube rwa Nepo bakaruhanagura cyangwa se bakamugira inama babwira uyu muntu bita pasi impanuro bakabuza Theogene babavuje barafinda ko ari umusazi bavuga ko barafinda ntabwo bakivuga umusazi ni umuntu ufite ubana n'ubumuga bwo mu mutwe bavuga ko ntabwo uzongera abana n'ubumuga bwo mu mutwe umuntu abana n'icyo akunda ahubwo afite ubumuga umusore uko bishoboka bavuga yuko atazongera umunyamakuru cyangwa umuntu uzajya kumutega kamera bazajya mu cyimbo cye none n'uyu mugabo nawe turasaba ko afite ikibazo cyo mu mutwe bamujyana bakamusuzuma indera urashaka kuvuga ko Passion Impano TV nawe akwiye guhagarikwa kumuha ibiganiro kugira ngo cyane rwose kugira ngo adasenye atomeza gusenya igihugu Passion ko ari umunyamakuru se umuhaye inkuru kariyo yakira tega amatwi yego njyewe ndakubwira ibintu babanza bajyane tonesiti nibishaka muri laboratwari y'indera hariya mu babana n'ubumuga bafite ubumuga yego bamurebe afite ubumuga se wabubizi ko yigize ibyo avuga nk'iby'ubumuntu babana n'ubumuga nase wowe umuntu abana ndicyo akunda none se ibyo avuga abona bifite ishingiro bira wowe abona bifite ishingiro ibyo avuga se niyo mpamvu rero twagasabye wowe mwabanye ni wowe uzi niba ntabwo biriya byose avuga ni ukubeshya hanyuma rusasa umunyobozi w'umurenge wa Kinyinya barahamagaye icyo gihe abayitwa tega amatwi yari umudamu yari umugabo yari umudamu ariko washobora kuba atatse yitwaga executive rwa Bukumba Madeline ayobora Rusororo tega amatwi ibyihorere yari muri covid yavuze ngo yari umudamu yari umugabo
muri covid yego yes aha umuda undi wundi we bamusimbuye muri 2022 na kabiri waje w'umugabo wundi eh ni charite yes rero ako yes umuyobozi mwiza yego hanyuma ingegera nibwo bafashe umwanzuro bavuga yuko uyu mutipe adakwiye kuyobora abantu kubara kare kwigisha abantu ibinyoma barahamukura baramwiruka barahamukura mu gishanga cy'abatsinda cy'abatsinda hanyuma yerekeza hehe ntabwo yongeye gufungura ikindi cyumba nakereka byahise acika intege kubera ko yaramaze kugira ibyaha byinshi icya mbere yasamanyaga abagore b'abandi ufite ibimenyetso se nawe rero ushobora kuba ufite ikibazo atabifite se nawe tutabifite se none se sikubwiye ngura abagore bangaye yateye inda yewe nakubwiye ngo zamura akaboko k'iburyo wakaza none se ko nakozamo ibyo kandi wambwiye ko nta kibazo cyo mu mutwe ufite komeza uvuge nakubwiye ndakubwira ngo bitewe n'ubusambanyi yari afite ntabwo bwameragaga gukomeza kujya abeshya abantu njyewe ubwo nashidutse mbona nyuma ejo bundi 2023 wumve ko ari na kera yari yarazimye yaracecetse nibwo nagiye kubona ngo mbona nk'umukozi kwa cyenda hari kwa munani nibwo nabonye yitwikira umusaraba TV mbona nyine yatangiye kubeshya abantu batangiye ibintu bye kubishayinga n'ibiki ariko amazi kubona amazi kuguza views atangira kujya yifata imitima y'abantu ariko uyu mugabo ni ukuri kwiyamamagaye tewe ntabwo ndi kugusebya nubwo njye wansebya sinagusebya ntagukishijwe unyumva aho ndi ndi joni ntagukishijwe ntambuto wera ntazugira ntazagira ntazagira nimba agira imana yatone site agira niya ndi yaryangombe abantu bakira basengaga iyo ashobora kuba yifite ariko imana yabera mu gihugu cyo mwijuru iyo bayitaga ngo ni imana yes niyo yirwanda agira yo gukoresha yo gutega yo gutega niyo barutanga rw'amako na basa kuriya ni ukuraguza umutwe gushakisha umutwe kujya gutera inzuzi ariko umuhanuzi umudakoresha ubwonko ntabwo rero umuhanuzi w'Imana amanukira mu rusinga n'agamanukira mu kuvuga ngo nyabwo igiye kuzama inkambi ngo abaye guverineri ngo nimuhaguruke ngo mufashake amamodoka n'ibiki yo gupakira abantu banyu babajyana hehe se babajyana hehe hanyuma ikindi ikindi yavuzemo yavuze ngo imvura izagwa mu kwezi kwa 12 abantu ngo nibazirike ibisenge erega mwega mutega amatwi Meteo Rwanda itangaza ko zagwa imvura mu bihe biri imbere ashobora kuyumva kuri radio rero agahita azaba ati ni Imana imweretse imvura izagwa ari nyinshi urumva neza abantu bahumye amaso bakavuga bati koko ibintu byakomeye none se iyo Leta y'u Rwanda ikwimura abantu mu manegeka ibimura mu manegeka imvura igiye kugwa cyangwa ibimura iteganya ko igihe cyose imvura izaza ari nyinshi ishobora guteza ibibazo abantu bakaba bagira bakaba basenyerwa nta iyo mvura rero ihanuye nta mvura izagwa idasanzwe ni ukubeshya yavuze ko imvura izagwa mu kwa 12 noheli izaba imvura imeze nabi nonese Meteo Rwanda siko yatangaje ko hazagwa imvura nonese itaguye se itaguye nyine azaba atari umuhanuzi nta muhanuzi uri muri uriya mugabo ariko nawe ari gushyushya icyo kintu uyu munsi wa none mu bindi numvise byatangajwe ku musaraba TV yego harimo ngo kuva yatangaza ngo kuva igitambaro cy'idarapo ry'abatinganyi cyamanikwa muri ADPR mu gakinjiro ngo nibwo ngo Imana yararakaye ngo nibwo abantu batanye no kujya kwiteza ngo utupira ngo buri muntu wese witeje agapira ngo Imana igiye kumutsinda ku ruhimbi cyangwa imutsinde ku gatuti mu rusengero cyangwa muri kiliziya harimo kurwanya gahunda za leta urabivugaho iki aho noneho giye niho nzi nababwiye ngo niho hantu uyu mugabo ari umwanzi w'igihugu udashakira amahoro leta nimba leta y'u Rwanda ikangurira abantu kubyara abana bashoboye kurera kandi tukaba twemera mu itegeko nshinga ko ugomba kubyara abo ushoboye kurera kandi onapo ari igikorwa cyiza wowe ukajya ku mateleviziyo cyangwa ku macano nonese kuboneza urubyaro si gahunda za leta nonese narwanya ndijura amategeko se ni uko leta igutekereza ibintu byiza rero ahubwo ndikubwira abamama badashoboye erega hari ikibazo dufite cy'imyumvire umuntu akabyara abana barenga 10 ugasanga babaye ingwingi ugasanga imibare ya minisiteri y'ubuzima ihora igaragaza abana badakura kubera ko kubabyara abana udashoboye kurera kuba rero waboneza urubyaro ukabyara ubasha kurera njye ntabwo narwanya iyo gahunda ya leta ahubwo uri kwirwanya yanga igihugu yego yanga igihugu rwose uyirwanya yanga yanga igihugu ubwo bamukurikirane niyo mpamvu navuga ngo abantu bamuha umwanya kuri izi cano bafite ibibazo
hanyuma rosa rese gake uyu mugore w'umurokora urije kujya murona umugabo umbwira ati jya murona po ture ko twagira iterambere tugeraho umuntu w'ikimanuka nkuri akaza kuri cano akumva nkari amagambo atambwira ati ya papa ndabyanze yani magambo yangisha abanyarwanda ko batazongera kwikingiza yego nyine urezo kuboneza urubyaro yabanje muri make yabagiye ngo ni waya ni mu byihorere ni mu byihorere ubwo yabanjije gahura leta irarwanya amabandi irarwanya ubuzererezi irarwanya ubukene undi akazagishyigikira ubukene iyi gahunda yo kuboneza urubyaro ni gahunda nziza iyi gahunda yo kuboneza urubyaro ni gahunda leta yashyizemo imbaraga ishyiramo amafaranga rero kuza uzirwanya witwaje umurimo w'Imana ntaho bihuriye uyu munsi wa none Pasi w'Impanuro TV uravuze uti Pasi turamusaba leta imusabe kuva inyuma ya Theogene cyane no kubukoresha ibiganiro by'ubwesiko rwo kwambura abantu yego waba uzi neza ko hari amafaranga baha Pasi w'Impanuro TV kugira ngo mukoreshe ibiganiro bagabane rikamaze ngo urugero rumwe ajya kumuzana hari batsinda hatuye yari mu nyungu zande kugira ngo uve kurenze wasi modoka sari inyungu z'Impanuro TV ngibone views ha ni inyungu kuko iyo ari amafaranga yo bayohereje nka kuri niba ishaka ahita amuhamagara akavuga ati mbonya nayo akiraya nayo ni nako nepo na bakorana nepo na to barakora barakorana n'ibiganiro byinshi bibyo kuvuga itoro rya DP bibera mu nzu kwa nepo uyu munsi wa none ni iki usaba abantu batukurikiranye hari ukuba yaratangaje ko Pastor Juste wirunda ku Ruyenzi agiye gupfa mu kwezi kumwe n'abana be batatu bose bagapfa hari ukuba yaratangaje kweza cyeri wo ku Kimisagara agiye kuba umusazi kuva Kimisagara kugira Nyabugogo nk'uko yavutse mu nda ya nyina meze ariko agiye kuba ngo umusazi hari ukuba yaratangaje korode gewe gye nta nicyo musaba rwose kugeza ubu ku rugo rwanjye rusenyutse kw'abana banyomoye mu rugo kandi n'abana banjye hanyuma urugo rucyahari hari ukuba yaratangaje ngo Karosi we ngo urampamagaye ndaje ngo Karosi we ngo ndaje iwawe urambona nibindi n'ibindi hari ukuba yaratangaje ko yaje mu modoka yeskotinza fande mubaraka muganga akagera kuva Musanze kugira Nyabugogo ngo abasirikare batamubonye ubwo urumva niba ari imagine niba ari imbeho niba ari umuyaga ntitubizi hari ukuba ari mwe arabwira abantu abanyarwanda ko umuntu wese waboneje wa family planning wese Imana igiye kumutsinda mu rusengero nibindi hari ukuba hamagara abantu ngo nibazane amafaranga bamukodesheza inzu y'2,200 ngo ajye asengera umuntu umwe ngo baje barwaye bose akabahamagarira ko bose baza uyu munsi wa none uravuga iki dore icya mbere ngiye gusubiza ibintu byo gukodeshereza nibishaka promesse niba koko atari n'ubutekamutwe uyu mujama ni indaya yego iyi nzu nibayikodesha ntibabikore icya kabiri ubwo kumwita indaya ni ukubera abo badamu bagiye oya reka none ni umuntu wanane wo kwishyura inzu yo kubamo akavuga ngo ni inzu ya 200 ashinga icyumba cy'amasengesho ubundi umuntu udafite itorero udafite abarizwa ashinga icyumba cy'amasengesho nkana so ni ukuvuga ngo ADEPR yaramuciye nta rindi itorero uyu munsi wa none abarizwa amaze kandi arahamagarira abantu ku icyumba cy'amasengesho gihari kidafite aho kibarizwa aba bantu ni abasambanyi bazajya kureka kwana niki bazihambaza inzego bwite za leta icya mbere zo gusaba inzego za leta zinyumve umuntu w'umugabo mpagaze ku maguru abiri kandi ibyo mvuga nzabisubiramo ndasaba ibintu bitatu leta ibintu bingaho gira gutya bitatu gira gutya bitatu icya mbere kingiye aho u Rwanda ruvuye ubwiyubaka kingiye aho urugamba rugeze rwo kurwanya inzara n'akarengane rwo kurwanya kudahana aba bagabo nibo bagenda bakajya ku YouTube gutya abantu baza babyumva bagahisha u Rwanda amanota mabi nk'umuntu wumvise icyo kiganiro n'umunyarwanda cyuko inzara igiye gutera mu Rwanda abantu bagiye guhunga akacyumvisha umuzungu z'icyongereza ahita avuga ati nimwe bya bintu tuba tubabwira u Rwanda rufite ibibazo ugasanga tugize amanota makeya kubera ko twagize abantu bajya kuri social media bagasebye igihugu icya kabiri nimo umuntu leta ifata amafaranga igashyira mu bintu byo kubaka ubumwe bw'abanyarwanda bwo kuboneza imbyaro igashyiramo amafaranga umuntu akazagaragara mushije kuvuga ngo Imana yamubwiye ngo abantu bagiye kujya muri napo ngo bagiye gupfa ngo bagiye kujya bata bagiye kujya kumira ibyo ni ibintu bibi cyane biri kwangisha abantu leta
bigatuma abantu banga kujya mu kwikingiza bigatuma abantu batitabira gahunda za leta kubera ko bavuze umuntu yaje mu shusho y'Imana icyo ni kimwe icya gatatu njewe iyo hari umugabo nkunda muri iki gihugu bitabiza Imana Jean Damascene ministri wa minu wa ministeri y'umwe bw'abanyarwanda uriya mugabo ni Imana ibyumve nago ruko muryarya nane mba nanyumva nyumve neza impamvu numukunda hari ikiganiro yigeze gutumira umunyamakuru muri Ryanzu Imana izanamfashe muzankora uvugize nagiye kwitemberamo yego agira mute agenda mutembereza buri kimwe cyose agenda amubwira ati n'abantu base b'igihugu dore kuri bigenda mwerekaga gahunda zose zose bigenda ikiganiro bigenda neza ari Sudi nimba ariko yamwita ni umugabo uvuga ijambo akarisubiramo ni umugabo waharaniye ubumwe bw'abanyarwanda ni umugabo utarya indimi ni umugabo warwanyije ikibi urumva neza kugeza iki gihe ibitekerezo yaduhaye cyangwa se adushyiramo nk'abana batoye tujye turabyumva cyane kumva rero umuntu asutse inyuma hanze akaza kwishushanya mu ishusho ya kamera yo kuvuga ngo ni umurokore ariko ari kugira ngo agwize amafaranga cyangwa na views yangisha abanyarwanda igihugu ntabwo bikeneye uyu muntu rwose badufashe bayobozi bakuru b'igihugu uyu niwe ushaka tone city mufate uyu mugabo umwe mubitse igikondo Teogene mu mwiki igikondo nk'amezi atandatu ashyira ubwenge ku gihe none se atari inzererezi agira hataha nta adresse agira babyumve neza kuko ufite adresse ntabwo wajya kusabana ngo baguhe amafaranga yo gukodesha inzu urumva neza dukumira ikibi kitajya gute kitaraba urumva neza noneho rero ikintu gikomeye nibakomeza guha umwanya uyu muntu yitwishyire ngo ni Imana imubwiye se umuntu ufite laptop yerekana ira laptop ndumva ari amashini ukuntu bayibonye rero bafashe mashini ya nepa mu rugo kwa nepa yarimo poroje nyine noneho nepa imuhereza barimo barexporta ariko rinda muntu ufite mashini hano yimereza hano nkwereke umuhereza yo telefone gakeye ariko wowe unujemo banyarwanda banyine data dusanye mu Imana mwarabikoze nari nyene telefone ya tace nimwe mwayimpaye rwose dore ngiyi ndayibetse none nari nkeneye ko nahabwa internet nari nkeneye ko nakishyurirwa 300 hanyuma nkeneye n'ahantu nzajya nsengera abantu arongorera abana b'abandi mu izina rya Yesu urumva neza kara gakino bagakineye mu nzu kwa nepo numva bwira ngo umusaraba TV uzangisha abaturage igihugu ibyivuga no ibyo bintu rero niko bagakina babikoreye kwa nepo mu nzu nkasoza nsaba ngo yego mu maguru mu magaza mu maguru abiri yanjye nkunda iki gihugu cy'u Rwanda nta muntu waza kugitoba cyangwa ngakivuge nabi asebya igihugu ikintu cyo kwangisha abanyarwanda igihugu avuga ngo inzara igiye gutera bayobozi bakuru mumfashe iki kintu mukirwanye dufite ibyo kurya byarabonetse uyu muntu mumufunge kuko yarabeshye arabeshya ibintu byo kurwanya abantu ngo mufuge shyiraho leta gahunda zo kuboneza urubyaro akaboneza akabwira abantu ngo abantu bari kuboneza urubyaro bagiye kugwa ku mimbi ngo bagiye gupfa ntago bazapfa arababeshya yibanshije igihugu uyu muntu ndasaba ko Impanuro TV muyihagarika mugahagarika uyu musaraba TV cyangwa aba bagabo mukabashyira inama y'umurongo bagomba kuvuga ntibongere kwakira Teogene nibishaka kuri kamera Impanuro TV nibwira yuko yenda ari umunyamakuru aba yagiye gushaka inkuru none se we arenga ku mategeko y'igihugu ntabwo twamenye inkuru atagiye kuzishaka ahubwo ni ukumenya ngo ese buri munsi kucyagendera kucyabesha se arabesha rero ibyo yatangaje ntabwo ari byo kubyira kari akantu ko kwipfukisha ijisho bagakinnye impara maze aka gatambaro niba ufite agatambaro kinnye impara rero mereza aka gatambaro niba ufite agatambaro hano tumuzi nk'inyangamugayo tumuzi nk'umuntu ushinzwe gusaba ubufasha bwa dore ikibazo ahantu kiri none sa ubwo bufasha bugera kuri ku bandi ariko wajya gufasha abandi utifashije urashaka kuba ko pasa atifashije se none se niba Teogene nkubwira nyine tuvugana na Teogene wabonye aka gatambaro batangiye bavuga yaratangiye ku Impanuro TV ngo turakwakiriye bene data ngo umukozi w'Imana Teogene umuhanuzi w'Imana ngo none se kuko tubona ngo ijisho ngo ryagize ngo rifite ikibazo nawe atagira ngo iri jisho mubona ngo rirarirwaye ubwo hano bari yari yasize urusenda mu maso
amaso aratukura ariko umuntu urumva leo kora kafite ibitsi by'amaso bibyimbye urumva n'abanyabwenge urusenda uri ubu wakishyura urusenda mu maso oya umva ngubwira nyiruko byageze rwari rwamuvuye umva harukuntu harukuntu upanga harukuntu upanga gahunda amaso agatukura eh ukiyemeza hari cyo ushaka akoresha igitungo eh cyangwa agakoresha igitungo igitungo rukende birashoboka neneho yarangiza abamaze kujya kuri kamera ahita avuga ngo ngo harimo ngo do ngo ndiramo hano hasi utiriramba baza ngo ndiramo hano hasi yesu wanje we nitavuga risha rero nuko rero arabyiringira mu maso jewe nari mare gabagakina kugakina reka reka eh nabyumvise babivuga ku Musaraba TV ko ngo wari uhari ndetse nguza gusaba ikiganiro pasi w'impanuro TV nyine narije kujomoza ibyo bintu kugira ngo fatane imero yiwe muzavuga bafashusha bafashusha urusenda mwana barafashe urusenda bamutere mu modoka ya pasi nibishaka asohoka asohoka baso yatukuye kujya mu kigana mbwa ati reka banze bahabaze abanze rubaze rusenge n'ugabanukamo amaso atagomeza kunica ariko noneho hari ibintu none urumva neza nari imari nose bone bemera ko nari imari ko sha mwagiye mubire yasohotse mu rusenda rwawe nyine urumva suze ukuntu bamuteye ibintu nyine bituma amaso agira nyine urumva noneho hashize umwanya munini hashize umwanya munini nibwo baje bamuterera kamera batangiye kuvuga ngo do buriya kuri bagiye gupanga undi muti none se ko wabonye kuri niba wabonye kuri kamera wabonye ishusho rye ikibazo rifite ijisho rye abamubonye kuri kamera bwana pasi wa Imano TV wiriwe neza Ikaza TV Rwanda urugendo TV Baraka TV Kiranuka TV Zamuka TV nizindi ntibutse neza uri online uri ku murongo Ikibazo cya mbere ni ibibazo bitatu cyangwa bine. Waki oya ihangane ngo kujye duhamagara natwe uri mu kiganiro. Ihangane nanjye tuvugane rwose iminota nk'ibiri yonyine. Ikibazo cya mbere. Turi kumwe n'umugabo witwa John utuye akare ka Gasabo umurenge wa Kinyinya kagari ka Kagugu. Aragira ati hari ikigano cyakozwe ahari hanyuma wamwijeje kumuha ikigano ku Manuro TV umugabo witwa Nibishaka Theogene arabanza yitera urusenda n'igitambaro mu modoka yawe ngo wamukuye ahantu mwiberishi ryabatsinda arabanza yitera urusenda nyuma yaho we ugira imbabazi zo kugusabira amafaranga uzikarwaye ijicu kandi yiteye urusenda Dore ikibazo ukuntu giteye pasi ikibazo uko giteye oya uyu munsi nijye uri muri ibariza ikibazo ukuntu giteye nguku nta oya nawe yavuze yuko ngucyo gihe ngo yaguhamagaye kujya ngo anyomoze pasi Pasi avuga yuko mbere ya byose ngo yarazanye amakuru y'uburyo azi nibishaka Theogene kubera ko kari agapango kari hagati yawe na nibishaka ndetse na Nepomusaraba mubizi neza umuminiki n'amashyari ariko urashinjwa kuba uri mu Theogene waramushyize mu kwakwe kugira ngo abari habonere uburinzi kugira ngo azajya abona amafaranga nabo n'amafaranga ngo muyagabane wowe na Nepo biri pasi tuzi ko Imano TV usanze ukorera ubuvugizi abantu nabyo nabyiraguye umugabo uhungabana ntabwo yagiye kwa muganga ariko ntabwo bavuga abasazi bavuga umuntu ufite ubumuga bwo mu mutwe si umusazi wabubaye nka nibishaka tukaheze kera
yabere ehe ikintu kimwe gihari ni kingiki umugabo afite kwa Theogene yego baraziranye muri make ya sibyo eh baraziranye cyo umugabo namumenye musanze kuri ararume Theogene yara hari imane yego nepo ni wa presence umugabo ati umugabo ni umuntu mwiza ushaka ikiganiro Yego. Uja kuzana ni Theogene yego. Byavuye mutwara bitanze ngo ibiki ibyo ngibyo umugabo avuga arabeshye n'ibinyoma sibyo. Ukanje ukora ikiganiro cya mbere. Nibarije nibishaka nase kujya ijisho ryawe. Mbona ifite ikibazo. Arangatira ijisho rirarwaye. Mbere y'ikiganiro. Ndamaze se wagerageje kwivuza bimeze bitarangira ati oya ubushobozi ntiburaboneka. Ni njyewe ubwanjye wamwibarije. Turimo turumva niyo mpamvu tugira ngo twutegane. Nimugafatarike akenshi tugora amakosa mu biganiro dukora. Ugasanga umuntu agushukishije urwango afitanye n'umuntu akaza ngo reka mvuge ibindi abizi mvuge ibindi abizi. Uyu munsi iyo na Theogene ibye biri hariya ngiye icyo ndeba akakanya. Sibyo? Amakosa niba yafite azayakurikira. Hari abashinzwe kugenza amakosa, hari abashinzwe kugenza ibyaha. Ngenda umunyamakuru ntabwo ushinzwe kugenza ibyaha. Ntabwo kugenza ibyaha. Yego anabivuze mu kigano ku musaraba twabyumvise. Ndamubwira nti wowe ritegereza niboneka nzagwe ikiganiro. Cye kubona ya kanu ya maso ikiganiro ti. Pasi. Pasi ntaguciye mu ijambo. Yego yego. Ibintu by'inzangano n'amatiku n'amahane bishyira ku ruhande. Yego. Niba Theogene umubwiza kuvuga byibuze ubonye nyaza no mu mahoro w'umusilamu kuyateye inda akaza akabyivugira. Arahari. Arahari. Pasi uzemera ko ari byo mvuga ari kuri byo oya ngewe byo mvuga ndaguteza amatwi ndanakumva ahubwo icyo nakubaza ni kimwe uyu mugabo avuza yuko we na Nepo Musaraba TV na nibishaka Theogene mufitanye ngo umugambi umwe wo kwiba abantu hanyuma umwana wawe witwa Damura aravuze ngo waramubujije ngo ntazafata ikiganiro kivuga kuri Theogene n'umunsi n'umwe kamera ye y'impanuro yari iri hano yanze gutera kamera mu zindi kamera ibyo bintu ubwo ntabwo byabihuye n'ibyo avuze bidahura se none se byo kubwiranye yego nibishaka yavuze ko pastor wa ADEPR agiye guhunga igihugu akajya mu yabivugiye ku Manuro TV n'umusaraba TV pasi pasi wewe ntabwo ari umusaraba nubwo ubaza abandi nawe
Pasi nyumva neza. Njyewe ndeze cyeri ndi umwe mu bantu bageze ku mugore we w'isezerano witwa Dorothea. Yego. Icya kabiri ndi uwa kabiri wafashe inkuru y'umugore witwa Alice wo mu Burasirazuba babyaranye umwana. Kuki ibi bintu byose mu bihindura kara makosa kuki aba babwiye kandi kicyo kigano cyago kubera iki cyo kigano cyakiye ku mpanuro ukagikuraho ku mpanuro cyakiye ho gikura nico tumushinja barakorana barakorse wumva se barakorana nyine none ibyo mutuvu ibyo batuvugaho twebwe byuje fakte ko mubishyiraho uze cyeragiye kuba umusazi bifite fakte Bafite Aroja kumutaka kamera. Oya jebu ndavuga ndabyumva pasi rimwe. Oya musubarurije. Pasi cyo nakubwira. Abantu baribaza bati kuki umugore wa nibishaka mu Burasirazuba yagiye kuri kamera no kumanura kanyuraho mugakura ikiganiro. Hanyuma nibishaka mukamugarura. Aha kana bagore kuki mutabwira abazi abo badamu afashe nabana kubyara sica. Uyu munsi akabajije akabajije leta abaturage avuga ngo nibazaboneza urubyaro. Buretse avuge pasi. Urumva yego oya sinicyaha rwose gukizwa oya nibyo yego cyane sinibyo gusa pawure yazikoze byinshi Anything I have the past, it's only going to be sons. I'm going to go to the house. Akabazo kanyuma rata munyamakuru w'Impanuro TV. Uyu munsi wa none nibishaka Togeni yavuze ko yavuye mu Ruhengeri ari ku modoka ya RDF yeskotinza afande Mubaraka Muganga we ntiyavuze afande ntiyavuze umusirikare ntiyavuze umuyobozi ahubwo yaravuze ngo yaje ku modoka barabukwa yageze I Kigali ngo batazi nuko yageze muri iyo modoka yari umuyaga yari iki Nanjye ndagukunda ariko noneho reka nkubwire ubogamira ku itangazamakuru ry'ijana atangaza ibintu bipfuye kwimara n'uyu mugabo ngewe namucapye muri iki kiganiro
noneho mu kiganiro tuzahura twembi atubwira ibya Theogene atunyomoza atunyomoza azagitangaza icyo yaje kuvuga dore ngiye icyo naje kuvuga niki urabyumva ubajije Theogene kuri uyu mugabo yavuze ko uyu mugabo yari yarazinzwe ari we wamuzinguye avuga amazina ye kuki yamuvugiye ku Manuro TV naje umunyumureze ku Manuro TV kwa yavuze ko ariko hari ukuntu yamuvuze kondo n'umusiko nawe n'umudemo ko yabaye n'umudemo ko ari umudemo ku Manuro TV kandi uyu mugabo hakanye cyane gato ntiwo mvungwa aramubogamira mu Manuro TV aho hantu anavuga ko yakubise umugore witwa mama Haleluya ngo yamukubitiye mu gishanga arimo arazinga ngo ibyatsi ngo umugore mugenzi kandi yabyivugiye mugende mona bisubira ubuja ubwo ni ukukisaho bitangaza kutatangaza ibihugu pasi reka tugushimire nshuti y'umusaraba n'imanuro TV content ni wowe zana Theogene umwicazanye n'uyu mugabo uzi kubaza turakuzi wibogamira uruhande rumwe 50% kwijana Theogene 50% kwijana uyu John tuzana kuri kwabo mama Haleluya mama Haleluya rahari kuki se je bari kwanga icyo muri kubesha abantu icyo bavuga uya ravuga ati Theogene arabaye ari kubesha abantu mapasi tuvuga mapasi gato pasi pasi kwase telefone wiriwe tuza pasi wiriwe ni Joni muvugana ni Joni ni Joni ntega amatwi wumve Nyine reka naje ngusobanure. Reka ngusobanurire. Reka zaguha audience, zaguha audience. Guhamagara se? Oya reka oya. Wowe uyu ni umuyobozi w'ikinyamakuru cyitwa Imparo TV. Kubaha nibyo byambere. Pasi icyo karame karame. Nanjye ndakubaha ariko fata aba bantu 50%. Koro kadusoze bwo ruba. Reka ngusabe ikintu kimwe dukora Pasi. Pasi dukorera iki kintu. Ndumva ndashaka ko tu. Oya ntari buyaga. Nyaga mutwe se gute. Dusabire umva icyo tugusaba Pasi. Icyo tugusaba Pasi. Naba bama turi kumwe twese bose. Theogene nanjye ndasaba imbabazi Juste, asaba imbabazi za Cheri, asaba imbabazi abo yavuze ngo ingo zasenyutse. Buriya nuko ntavuze yakomerekeje imitima y'abana banjye, akomerekeje umutima w'urugo rwanjye. Yewe mba muri social media nta kibazo ariko umugore wanje ntabamo abana banje ntibabamo umugore waza Cheri ntabamo abana ba Juste n'umugore ntibabamo nagende niba muri mwe muravuga kuri mu kigiki muzane asaba imbabazi abo bantu bose yavuze intambara ziraba zirangiye vita itaisha sawa oya yewe icyo sabye nicyo ngicyo wataje kugira ubwo aho rero nicyo nagusabaga ngaho komeza siporo kugira ngo ibiro bigabanuke kumudafanda bwa bujura bwabo oya naza avuga kurimi rwamungereranye kandi ko yakwibesha bibaho imana yaramushyeshenze nawe yemera gushukika yamushutse yemera gushukika Theogene nagaruka asaba imbabazi za Cheri nabira byo by'igihugu n'umugore we n'abana be Juste n'umugore n'abana ibyo atarabikora ibindi byose ni ibinyoma twe twasabye imbabazi nabo gusaba imbabazi ari ubugwari nazi tukwemera nk'inyangamugayo v'inyuma y'ibinyoma niba ataraza kubikora
nasubireyo hazongera kutubeshya ubuhanuzi ni ikintu cyatambutse n'igihari n'ikizaza aka mwana akiraho oya yavuze ibizaza mu kwa 12 ngo hagiye kugwa imvura nyinshi mu kwa 12 none se mete wibivuze kuri radio na televiziyo agahita bihanura agahitaza kabikubwira ngo afite imana yamuhaye ubuhanuzi ibyo byose ntabwo pasa arabesha pasa pasa reka tugushimire Théogène rero ngo afite secrétaire yasabye inzu y'ibihumbi 200 na internet kandi avuga ko yabonye secrétaire uzajya wakira telefone na machine ibyo byose rero Théogène ntibamuhamagara ngo yitabe agakino byakinwe kwa Nepo urumva machine ya Nepo musaraba TV ya prodingiramo niyo yiswe